Hi guys, welcome to my channel, my YouTube channel, Yvonne TV Show. Ndabasuhuje mumeze muti. Nizere ko mumeze neza, n'abatameze neza twizere ko Imana ibagirira neza mukamera neza. Uyu munsi rero nifuje cyangwa se kubereka ibintu abakunzi banjye bansabye. Abakunzi ba Yvonne TV Show bansabye yuko nabereka ibintu nkoresha mu musatsi. Uyu munsi rero nari mfite gukorera umuntu plank, none ndavuze ngo reka before yuko bimukorera mbereke product nkoresha mu musatsi nkuko abakunzi banjye cyangwa se abavandimwe ba Yvonne TV Show bayinsabye. Ariko before ko dutangira, niba ari ubwa mbere uboze kuri YouTube channel ya Yvonne, wakora subscribe, ugakora share, ugakora comment, ugakora like, and then nibagirwe gukora ku nzogera kugira ngo tuzajye tubona ibiganiro bya buri munsi Yvonne TV Show ishyiraho. So rero nkomeje kubashimira abakunzi ba Yvonne TV Show ko mukomeze kumfata mu maboko, mukomeje kunzamura. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane utagabanyije. Imana ibahe umugisha, ni ukuri. Makomenti yanyu ndayabona, ibintu byinshi ndabibona, kandi mwaransapotinze. Imana ibahe umugisha cyane. Ya nanjye ndi hano ku bwanyu nkuko namwe muhari ku bwanjye. So ibyo muzayamunsaba byose narababwiye ati komenti zanyu ni nk'itegeko kuri njyewe. So rero abakunzi banjye, mwansabye kubereka amaproducts nkoresha mu musatsi. Njye ubusanzwe ntabwo ngira umusatsi ukomeye cyane, wenda abawuzi barawuzi, abanzi bamwe twaririmbanye, abandi twakoranye ibintu byinshi murabizi. So rero icyo nababwira, nababwira ibyo nkoresha namwe wenda mukabikoresha. Icya mbere njyewe nkoresha ibyo bita kelele. Anoma iyi produwi, sinzi niba kameramani wacu yayitwegereza akayitwereka neza. Iyi ni produwi nyishyiramo, ariko ntabwo nkoresha nyinshi. Njyewe ngira iminota mikeya kugira ngo umusatsi wanjye utaza kuba ubwoye. Noneho aya ni amavuta. Iyi ni simuvi, iyi ni simuvi edge cream, nayo ndayikoresha no kuyisiga mu musatsi. Dore uko imeze, ni amavuta asanzwe ameze nka rukotoro. Aya nayo ni amavuta nyikoreshanye n'umukobwa wanjye, ni amavuta nayo ya natirele yitwa ni hair milk. Nayo ari simuvi cyane ku musatsi. Ni aya ngaya wayakoresha akuza umusatsi, yoroshya umusatsi. Nuko ayandi ya nyuma rero nkoresha ni aya ngaya. Iyo maze gukoresha nyine bino byose, aya ngaya niyo nsiga mu mutwe. Aya niyo nsiga mu mutwe. Hari akantu karaga, sinzi niba bayabonye neza. Kameramani ayabereke neza mu kugira ngo muyabone neza. Aya ngaya afite akantu, urakanda gutya. Ari soft cyane, urakanda ugashyira ku ntoki, dore ukagira gutya, ugasiga mu mutwe, ugasiga mu mutwe, and then umusatsi ukaba umeze neza. Sinzi ko kameramani wacu ari kubereka ko umusatsi wanjye isumera. Ni gutya tubikora. Nuko umusatsi wanjye ukaba umeze gutya nyine, ubaye mwiza. Na amavuta ushobora gukoresha igihe cyose runaka, ushobora kubyuka wamara koga ukanyuzamo intoki n'aya mavuta, warangiza ukagira ukigendera. Ku bakunzi banjye rero, uyu munsi bansabye yuko nabereka ibyo nshyira mu musatsi, ariko uyu munsi nanateguye yuko ndi buteke isamaki, ifi cyangwa se fishi. Ahangaha mufite isamaki enye, nizo ndi buteke bitewe n'umuryango wanjye. Reka kameramani atwegerereze amasamaki yacu muyarebe neza. Ni amasamaki ane nateguriye muri aka kantu.
mfite na kano kantu niko nkoresha mu buzima bwa buri munsi bwo mu rugo and then nkagira n'icyuma yesu amaki zanjye njya nziteka nziciye inomirizo kugira ngo utaza gufata ku ntuzanye ntekeraho reka mberekere ibirungo ngiye nyankoresha ku samaki wenda nawe ufite ibyo ukoresha kugira ngo twese dusangire ibi ngibi reka kameramani wacu atwereke atuzanire intuza koresha iki kirungo nababwiye ko kitajya kibura mu birungo byanjye koresha n'iki ngiki nacyo nikijya kibura mu birungo byanjye ngakoresha n'iki ngiki nacyo nikijya kibura mu birungo byanjye noneho tukaza gukoresha magi mu sosi kanzane n'ibitunguru zane n'ibitunguru kugira ngo ibintu byose biberekere icyarimwe uyu munsi ndakoresha ibitunguru bitatu ndakoresha ibitunguru bitatu kubera ko dufite amasamaki menshi uyu munsi ndakoresha ibitunguru bitatu uyu munsi ndakoresha ibitunguru bitatu kameramani wacu bitwereke aza kuza no gukoresha pavuro ebyiri aza no gukoresha pavuro ebyiri ngibi ibirungo ndi bukoreshe ibi ngiye kubishyira mu samaki mbere yuko nyishyira muri oven ibi ngibi bindi nibyo ndi bukoreshe ku kirungo ku birungo cyangwa se ku byo ndi buteke by'intuza by'isosi y'ibi ngibi mfite n'ibirayi ndateka na firiti uyu munsi twifuje kurya isamaki na firiti so rero dukomeze tubane mu kikoni ntimuntenguhe murebe ngewe uko mbikora wenda nawe ufite uko ubikora kandi buri wese arafite uburyo bwe fishi yanjye rero njya nyica umurizo nk'uko nabibabwiye njya nyica umurizo hano mfite ishashe iranze kuza gushyiramo tuno tuntu noneho ayikata gutya ayikatamo ibice bitatu kugira ngo isosi cyangwa se mo imbere haze gushya ni gutya nyikata kugira ngo ize gushya neza izi samaki tuzigura zigize ziharuye ni isamaki nziza cyane ziba mu bacayinizi wazibona niba aho uri n'ahandi zirahaba ariko mu bacayinizi zirahendutse ushobora kugura igikarito ku madorari 70 aba ari samaki nyinshi ku buryo ki ushobora kuyimarana hafi nk'amezi abiri cyangwa se amezi arenga ayo ngayo nari mvuze bitewe n'umuryango wawe cyangwa se bitewe n'uko muzirya ya ubu rero ndi kuzigira gutya ntabwo ndazigiramo imbere ndazikuramo iby'imbere ngiye kubanza nakora ibi ngibi noneho nindangiza nongere nzoze noneho and then mbone nzishyiremo ibirungo ndi buzitekane ubundi nze kuza kugaruka mbereka ukuntu isamaki zacu ziri bube zituryoheye ya nkomeje gushimira abakunzi ba Yvonne TV show ko mukomeje kudushyigikira imana ibahe umugisha mwinshi cyane turi abantu beza mwaradushyigikiye twarabibonye imana ikomeze ibagwirize urukundo rugarukire kuri twebwe gusa n'abandi mujye mubashyigikira ya murabona rero isamaki zacu ko zimeze ubu ngubu zimeze gutya ikintu ngiye gukora ahangaha ngiye kozamo imbere ngiye kozamo imbere nkuremo yamara n'ibindi noneho ngaruke ndi gushyiraho ibirungo muraza kuza kubona ukuntu isamaki zacu ziri bube zisa neza ya
Yewe ntago nyashyiraho amavuta kubera ko inyama zotsa muri oveni. Sometimes ushobora kuzishyira mu ntuza, sometimes ushobora kuzishyira hariya muri mu mavuta asanzwe, ariko njyewe njye nkoresha bisanzwe. Nari ndi koza rero amasamaki yanjye, ndi kuyoza n'imbere kuyavanamo ibintu byose kugira ngo tuze kuyarya ameze neza, asa neza. Ubu rero mbere yuko nkomeza kugira koza aya masamaki, reka mbanze mpingire ishyiga oveni. Ndaza gushyira kuri 400, ndaza gushyira kuri 400. Ndaza gushyira kuri 400. Okay. Kugira ngo ibe iri gushyuha. Noneho tugaruke amasamaki yacu meze nitegure. Urabona ko amasamaki yacu ameze neza. Urayoza koko ukumva yuko uyogeje. Umva yuko uyogeje. Sorry. Umva yuko uyogeje. Imyanda yose ikavamo. Ubwo urya isamaki ubona nta mwanda urimo, ubona nta kintu cyagutera isesemi. Urabona rero ko amasamaki yacu aho ageze aha ngaha ameze neza cyane. Imyanda yose imaze kuvamo, namwe murabibona. Samaki ameze neza, ni wane, murayabona rero, murayabona. Murayabona, ni amasamaki ameze neza. Icyuma n'ubundi turaza kukifashisha mu kanya kamwe ngishyize aha ngaha. Murayabona rero amasamaki yacu. Ubu ngubu ngiye kuvangavanga ibirungo, ndi buze gukoresha kano kantu ndi gusigisha. Ngiye kuvanga ibirungo and then nze kuza kubereka uko biri bube bimeze. Ibi ni ibirungo byacu rero, nkuko nabibabwiye bijyanye naberetse mbere. Ubu ngubu ngiye kugenda nsiga nyine ikirungo ku samaki. Usigamo ukakinjizamo imbere kugira ngo hose bijyeho, kuko wumve uri kurya isamaki ifite ikirungo. So namwe murabibona rero iyi samaki, ko muri kubibona murabona iteye ipfa. Ariko nyandikira muri komenti mumbwire uko mwebwe mwazitekaga cyangwa se mujya muziteka, nanjye nza trying ibyanyu ndebe ko bizandyohera. Biba byiza iyo abantu basherinze ubwenge bwabo. Nababwiye yuko winjizamo imbere kugira ngo byose ibirungo byigeremo imbere. Bamwe rero muri kubibona yuko cyonzi kino samaki wera biryoshye pe, biryoshye kabisa kabisa kabisa.
Biryoshye rwose. Samaki biryoshye. Aha ni urundi ruhande mbirinduye. Ndagiramo ndi kuyisiga cyane ibirungo. Aha ni urundi ruhande mbirinduye. Nuru ni urundi ruhande mbirinduye. Urabona ku isamaki zacu ubu ngubu zimeze neza. Nibagiwe kubabwira ko njya nshyiraho lemon, indimu, kugira ngo zize koroha kandi zimere neza mu nda zacu. Rero iyo washyizeho lemon ziba zimeze neza. Ushyizeho lemon iba imeze neza rwose. Isamaki urayirya ukumva ufite apeti yayo. Apeti yayo rwose. Urabona ko nzi kugereranya ikintu nacyo kirashize ariko ni wane. Irabiryoshye kabisa kabisa kabisa. Murabibona rero ko isamaki zacu kameramana zitwereke zitarajya muri oven, then come back guys, come back, turaje kanya ubundi tubereke uko ziri bube zimeze. Kambereke ikintu ntekaho. Angaka karangije manda yako nakokozwa. Kambereke ikindi ntekaho. Nze nkibereke icyo ntekaho. Intusi fish. Reka kuri iki kintu icyo ntekaho ubundi isamaki igashya koko. Samaki igashya kandi igashya neza neza cyane. Murabibona rero ahangaha ahiri aho ziri, ntabwo nari nazishyira muri oveni ariko mukanya ndaje nzishyiremo, mukanya ndaje nzishyiremo ubundi nze mbereke ukuntu ziba zimeze rwose. Ziba zisa neza, ndaziteka nk'isaha yose like 1 hour and then nagaruka ubundi ndi kubereka n'ifiriti imaze kuziteka kuzihata mu kanya gato kagiye kuza. Kanze nze mbere kuko zimeze mu kanya muri wozeni. Okay, nkuko nari mbabwiye rero ubu ngiye kuzishyira muri oveni. Oveni yanjye, yego mwuka mu izina rya Yesu. Oveni yanjye yamaze gushyuha. Ubu ngubu ndaje mu kanya ka kameramana twereke uko imeze. Ndaje mu kanya nindangiza ngire mbereke uko ziri bube zimeze mu kanya kagiye kuza. So ubu rero ngiye gutangira gukata ibitunguru nindangiza muri sosi yabyo. Nimara gukora isosi yabyo mbone nze gukora ifiriti, kuko ifiriti murabizi ntabwo zijya zitinda, ziba ziri izi kuzikora. Thank you kunkurikirana, mukomeze tubane. Nubone ntabwo ndangije naho mukanya sawa. Nifashishije ishashe nibuze gushyiramo amatrashe ko ngiye gukata ibitunguru. Nifashisha ishashe nze gushyiramo trashe kuko njyewe ubundi nkora ndi no gukirininga. Nanze kurangiza akazi kanjye itangoye ngo nsubire inyuma nkirininge. Nkuko nababwiye rero
Iyi ni ipanu yanjye ngiye gutekaho iyi sosi nababwiye yo gukoresha ziriya samaki. Ngiyewe making gashobora ko igitunguru gisigaye kimeze neza cya gihu cyo hejuru ye ntago ngikunda ko kwa ntago gishya neza kiba kimeze nabi rwose. Igitunguru ko mbona kintengushye can you bring the onion please? Ngiye nguze ibitunguru byinshi bimwe na bimwe bikagira ugasanga bisa n'ibyapfuye ukuntu. Thank you, gushimira rero asanzwe muri n'Amerika ari umuco. Umwana umutumye ntumushimire arababara mama. Murabona nk'iki kintu ukuntu gisa ntabwo kijya gishya making ashobora rero ko nkivanyeho. Tunguru mana biranja mu maso sinzi ko abagore bose bameze nkanjye yatashe. Ubungubu sasa ngiye gukata ibitunguru. Kano kantu nk'uko nababwiye karafasha pe, karafasha kakurinda kwitema. Nk'uko mubibona rero ibi ngibi ni ibitunguru na pavuro green pepper. Ishyiga ryanjye murabona ko riri on, nibyo ngiye gukoresha. Ubundi ubusanzwe narababwiye ngo nkunda gukoresha olive oil. Yashyiramo utubuto dukeya dushoboka, duke cyane kabisa. Irarangiye ariko arahagije kubera ntabwo dukunda amavuta menshi. Ingiri irahagije nkoresha rero hari utwuko ngira nkoresha kano kuko kugira ngo nze kuza kuba bimeze neza bye gufata munsi bye gushirira kubera ko ntabwo ibitunguru byacu njya nkunda kugira ko bishya cyane. Kanya ndaje mbereke uko biri bube bimeze, mpfundikireho gakeya
ambereke sosomati nyankoresha sosomati nyankoresha nabo koko nabo sosomati tomato sauce koresha ingi iseye bita tomato sauce wayibona ahantu hose ariko cyane cyane batuye muri Arizona ahantu bita muri Costco niho wayibona nandi kugira rero za magi zacu kubera ko bira byose nashyizemo by'ibirungo iyo nashyizemo bigira umunyu rero muri no sosi ndakoresha magi eshatu cyangwa enye ya eshatu cyangwa enye yeze ngizi magi zacu ngiye gukoresha kugira ngo tuze kubona ukuntu sosi iribuze kuba imeze neza cyane sosi yacu imeze neza cyane ya izi ngizi nizo ngiye gushyiramo nizo ngiye gushyiramo zino magi ukwarenye ndazishyiramo mu kanya ya murabona rero ubu igihe cya magi cyageze nazishyizemo murabona uko biri kose nari mpfundikiyeho gato ariko murabona uko biri kose ibitunguru bimeze neza ko nababwiye ko ngiye ntajya mbihisha cyane cyane kabisa ntabwo njya mbihisha cyane harageze aho gushyiraho harageze ngo nshyiremo sosomati nkuko nari babwiye sinjya mbihisha cyane sosomati irageze ko nishyiramo irageze ko nishyiramo aka gatebe nshyizemo nako nari nasaguje ibindi biryo natetse ngubu noneho kameramani yo kwihangana kwereka uko bimeze ubu bamaze gushyiramo isosi sosi iba ari sosi kabisa namwe murabibona ntabwo mba nashatse yuko itunguru bishya cyane kubera tuba turi bubirishe isamaki n'ifiriti ni nk'aho yabikije ku muriro gusa ubu ngashyiramo indimu biba bihagije so nababwiye rero ngo ku ntuza yanjye ndaza gushyiraho lemeni nkoresha ni izi ngizi ndabanza nkazikanda gutya kugira ngo amazi yose aze kuza kuvamo nkazikanda cyangwa se nkazikubitanya noneho urabona ko imeze neza urabona ko iri gukandika kanya ndaje mbere kuko zimeze ngiye gupfundikiraho gakeya kugira ngo tomato sosi ize gushya neza kuko idahiye neza ujya wumva iri nko kugira iri kuryoherera noneho ndaje mpite nshyiramo iyi lemeni murabona rero ko isosi yacu imeze ubu ngubu imeze neza kambaka kubereka uko imeze uko imeze numve niba umunyu irungo wakoze umeze neza ya
Meze neza. Meze neza kabisa. Kabisa kabisa. Siga ryacu ndahita ninze all. Ndakomeje ndapfundikiye. Kubera ko ntago isamaki zari zashye. Ya ndaje mukanya rero ubundi mbereke uko isamaki zacu zimeze nazo kakameramani wacu atwereke uko ubu ngubu zimeze. Ko ubu ngubu zimeze murazibona murazibona zimaze guhindura isura murabona ukuntu zimeze neza cyane. Murazibona kabisa. Ya azibonye ukuntu zimeze zimaze guhindura isura zimeze neza mukanya ndaje nzi flipping ahari hejuru hashyire hasi. Ya dukomeze tubane rero gatanu kuri gatanu ndaje mukanya twe tubereke ukuntu ibintu bimeze. Thank you. Okay, ubu rero ndaje mbereke uko ya samaki yabaye. Mfate twa dusome nsanzwe nifashisha mbereke uko ubu ngubu yabaye. Ngiye kuyi flipinga kugira ngo no munsi hamere neza nganje ngo nabere ko abantu ukuntu imeze. Sorry. Murayibona rero ukuntu imeze. Ukuntu imeze muri kuyibona. Ukuntu imeze murayibona isamaki yacu aho ni hejuru. Ngiye kumena ayo mazi muri kubonamo. Ni sosi yayo nyine. Ariko umunsi turarya yumye. Umunsi turarya yumye. Niyo mpamvu nyamennye. So murabona rero ukuntu imeze. Ngiye kuyubura nyankoresha kano kantu nyankoresha aka kantu ngiye kuyubura like this and then ni flipping aza gushya mana yanjye ndinde. Ingi nayo murabona ko hano ho ntago yumye neza niyo mpamvu ngiye kongera kuyisubiza muri oven and then na hano ize kuma neza. Amaze kuma neza murabibona namwe murabibona isigaye ngiyi ayo ni flipping bazafashe ku ruhande niyo mpamvu yewe ingiyi ibaye nabi pe. Ingiyi ibaye nabi ariko cyane ariko muraza kubona ukuntu iribuze kuba imeze neza cyane. Ya ubu ngubu rero imeze neza. Reka kameramana twereke ko ubu ngubu imeze. Murabona buno ntago isa n'ahandi hambere. Ubu rero ngiye kuyisubiza muri oven kugira ngo na hano hejuru haze gusa n'ahandi noneho tubone tuyirye. Ya rero mfite na bya birayi nababwiye nabyo ngiye kubikata. Nari maze kubyoza no kubigira. Ya nguko nababwiye rero ko isamaki yanjye turi buhirishibira imafiriti ngaya namaze guhata ka kameramani wacu atwegereze aha mbereke uko ngiye kuyakata. Ndakata nyine udufiriti
dutoya tutari tunini ariko turaba tumeze neza nyine turaba tumeze neza neza cyane ngira isafuriya ntekamo ifiriti isafuriya ntekamo ifiriti ni iyi ngiyi murabona amavuta arimo ndayicanye yicanye haka kari akantu kari kwaka akangaka kaka ubu rero ndi gukata nyine amafiriti gukata amafiriti kugira ngo afutaze kuza gushya nanjye ndangije ubundi mbereke uko ngiye kurya ndi guteka ni dina ndi guteka ni dina turaje twese dusangire tujye ku meza ngengira rero ibirayi ntekamo firiti n'ibyo ntekamo imvange nzabereka ubutaha ko nteka imvange nteka imvange nzabibereka ubutaha muzambwire n'ibindi mwaba mushaka ko nzabatekera noneho endeni nzabatekera hari abantu bambwiye ngo nzasubire ngo guteka inyama ngo ntabwo babonye ibirungo nakoresheje sinzi niba namwe munshyigikiye ngo nzabisubiremo kandi oreda ariki ari ntuzagiye hanze ngo niba nzahita guteka inyama pati tu sinzi kabisa ariko abakunzi ba Yvonne TV show barabinsabye ko nagira nabatekera inyama tena ngo ntabwo babonye ibirungo nakoresheje ariko nzabikora kuko ubusabe bwanyu ni nk'itegeko kuri njyewe namaze gukata rero intuza yanjye nubundi nk'uko nababwiye nkoresha iki kirungo ntabwo ndi gushyiramo nyinshi cyinshi shyiramo gikeya kuko kiryoshye ifiriti cyane ngire gutya amavuta yacu yahiye noneho ngiye gushyiramo rero yacu yahiye ndashyiramo like twice ndashyiramo like twice kugira ngo ishye neza murabibona rero mu kanya mu minota itari mikeya itari na myinshi ndagaruka mbereke uko biri bube bimeze murabona bitarashya dore ukuntu bimeze naje mu kanya mbereke noneho bihiye uko biri bube bimeze ndaje mu kanya mbibereke uko biri bube bimeze mu kanya ya rero nk'uko nababwiye kameramani wacu twegereze hino noneho mbereke ukuntu isosi yacu yamaze kumera yahiye imeze neza isosi imeze neza dore ngiyi murabibona ko imeze neza yahiye neza imeze neza namwe murabibona so ikindi ngiye kubereka noneho ukuntu ya samaki yacu yabaye ubu ngubu yarangije gushya kanze mbere ku kuntu ubu ngubu bimeze oh my gosh harimo umwuka uteye ubwoba okay aha ni hahandi ni rwa ruhande rundi ifiripinze mu kanya
murabona uko imeze hose yabaye kimwe murabona ku isamaki yacu rero imeze neza mukanya ifiriti nazo zimeze neza nazo zirenda gushya murabona ko zimaze guhindura ibara zimaze gushya bangire kuza kubereka ukuntu ziri bube zimeze noneho maze kwarura mbere koko imeze mbere koko imeze nyarure noneho mbere koko imeze ya murabona rero nkuko nabibabwiye ibyo kurya byacu byashoje ubundi njyewe udutunguru ntugereka hejuru y'isamaki bashyira n'utundi ku ruhande shyira n'utundi ku ruhande ubundi ubusanzwe mbikora ubundi narangiza ngashyiraho intuzi nkongera ngashyira muri oveni ariko uyu munsi ntabwo ndi bushyire muri oveni murabona rero ukuntu bisa neza murabibona namwe oke ngaho reka tujyane ku meza ubundi mbumvire uko bimeze ubundi ndaje mbabwire uko bimeze so abakunzi ba Yvonne TV show rero murabona ko twamaze kugera ku meza iri ni ifunguro ryacu twateguye uyu munsi mbere yuko mbumvira ko biryoshye reka mbanze nsenge mbwira Imana ko iri funguro riri butunga umubiri nsengere n'abataribonye Mana turagushimye turaguhimbaje kuri umwami wacu tugushimiye kurinda kwawe gukomeye kwabanye natwe guhera mu gitondo tukaba tugejeje ano masaha y'umugoroba duhumeka umwuka w'abazima tugushimiye ifunguro rero waduhaye ry'uyu munsi uryeze uritunganye ryakozwe n'abana b'abantu urihumanire mw'isa n'ikibi cyose cyahumanya umubiri ahubwo bibe byo gutunga umubiri ibutunga ubugingo bituruka iwawe mu ijuru kandi wibuke n'abatari bibonye muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo amen so ngiye kubumvira rero babwire uko byari byifashe mu kikoni ariko Imana ibahe umugisha gukomeza kunkurikirana ye rero nkunda urusenda abanza nshyiraho agasenda ubundi nindangiza mbumvire mbabwire uko bimeze sibyo uko bimeze ubundi isamaki rero tujya tuyirisha intoki ntabwo turisha ifoke cyangwa se ikindi kintu yewe mbona biryoshyera okay katwumve bimeze bandike yafuru kugira ngo amagufa atanyica ya niyo mpamvu katwumve rero mana we ni ibiryo se ni uburyohe gusa kanumve n'agafiriti wawu wawu uzi ko kubera kuryoha nibagiwe ko ndi kuri kamera
So rero guys uko niko nateguye amafunguro y'umunsi reka nategura amafunguro y'umunsi mwakoze cyane kudukurikirana uku ngiye niko nyanteka amasamaki nshaka nayakira no mu mavuta ariko ngiye nkunda kuyateka muri oven cyane kubera ko iyo wayadipinze mu mavuta amavuta aba ari menshi kandi nayo ubwayo yegira amavuta yayo uko rero niko ngiye nateguye amafunguro y'umunsi usabyara ibiryoshye cyane nawe ndagusaba uzabitrying ubikore uzumva uko bizaba bimeze mwakoze kubana nanjye rero nkuko bisanzwe niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel Yvonne wakora subscribe ugakora share ugakora comment ugakora na like kandi ntiwagirwe gukora kunzogera kugira ngo ujye ubone ibiganiro byacu dushyiraho bya buri munsi murakoze cyane kubana nanjye ni umugisha ciao bye